Ubundi amaherezo azaba yayo. Yiki se? Nzahora mu gikoni, njye mu mufuka w'amakara cyangwa ni gaze. Uragira ngo ujye hehe? Njye mu kazi. Mu kazi kahese? Naje hano narize. Okay, ndabyemera. Ariko Warize. ubushobozi. Ndabyemera, warize, ayo madiporome yawe urayafite. Si akazi washakaga? Akazi kawe ni njyewe, akazi kawe ni ugukora ahangaha, umukoresha wawe ni njyewe. Si kandi ababyeyi bifuriza nawe gutera imbere, wambabarira ukampa amahirwe. Aya mahirwe se, ubundi ujya ubona uzimarira iki wowe? Ni karibu. Chérie, umeze neza? Uyu munsi nutantera ndajya waba umbabaje. Uri gutera gusa ko nanjye ubu ngubu wagira ngo njye nyifite mu ntoki. Yego. We, soso soso, hano oya, umviriza nkubwize ukuri, jewe ibintu ndabihaze ko hano buri munsi saa 5 y'ijoro ntahiraho imibu indira hano. Siba. Oya, wumvira. Siba. Ubwo rwego rwo Hano uracumbitse. Uzi ko Hano uracumbitse. Ntabwo ariko rwose. Wese uranshinzwe, wowe uranshinzwe. Mbwira, mama ari hehe?